Halo, Yes, baby, bite? Ni sawa cyane baby. Amakuru? Umeze ute? Ni neza cyane kabisa. Amakuru y'iminsi? Ni meza, abantu ni meza cyane. Nk'ibisanzwe urabizi. I know. Sha, akazi bimeze ute se? Cyane, ahantu ameze neza cyane. Wowe se umeze ute? Ah, nanjye ndaho. Nategereje aho wagiriye mu kazi ngo uzamvugisha, Ah, baby, urinda ugaruka, wapi? Baby, I miss you, you know that. Really? Yeah, you know that, baby. Sha, baby, burya urarenze pe. Uzi kwakitinga neza. Nzi kwakitinga neza. Nese ndi gukina filime. Sha, biranarenze ahubwo. Oh, yeah. Waba umu acteur mwiza pe. Eh, no. Oh, Gute se? Biratangaje. Kubona umuntu ujya mu kazi ukagaruka, ukagenda ugaruka, ukamvugisha ari uko uvuye muri karantine. Oya, nakubwiye ariko narabikubwiye babe. Subizi se? Nakubwiye kudownloadinga akantu bita Botim. Call ya WhatsApp hariya ntabwo igishobora gukora. Sibyo? Kandi ibyo bintu narabikubwiye kuri message. Ahubwo wowe sinzi impamvu wagomeje kutabifata nyine kutabigira ntuza ngo ukadownloading, sinzi nimba warabuze umwanya, nimba byaragenze bite, ntabwo nigeze menya ukuntu byagenze, ariko nari nakubwiye kudownloadinga akantu kitwa Botim kuko njyewe Ariko sinzi n'abandi wowe bantu ikibazo banjye phone yawe n'inshuti ifite zanjye. Kuko WhatsApp tuvugana n'abantu ba Dubai cyane, ntabwo ibyo bivuze ko tugomba Yeah, ni kuri, ariko urabizi ni kuri voice note cyangwa kuri WhatsApp isanzwe ya message. Na call muravugana, video No, no, call no, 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 no. mukavugana. Oya. Byari ibintu bya kera. Ariko ubu ngubu hakora akantu bita Botim. Umuhamagaye kuri None se WhatsApp, nimba umuhamagaye kuri WhatsApp nyine ni kwa kundi. Ah, wait, wait, Buretse wait. buretse gato, ni kwa kundi nakwitabaga bigacikagurika. Fine, none reka bicike. Voice note, kunyandikira WhatsApp birakunda, gute tutavuganaga? Wari uri busy bigeze aho? Narakwandikiye, ariko narakwandikiye kuri WhatsApp, ariko nari busy. Wanyandikiye umbwira ngo ni downloading, okay? Ariko ntiwigeze umbwira ngo be ndagukeneye va tuganire cyangwa umeze ute ha None se iyi minsi nahari none se umerewe none ute? se akazi nari Ese ndi uri uwo kumbwira ese ngo ese downloading ese ubundi tuvugane? Reka Ah. nkubaze, akazi nari ndimo uzi uburemere bwako? Ah, really? Ntabwo mbizi. Uzi struggle nahuye nazo, uzi ibintu Struggle nakoze ukuntu gute? Wowe No, wishoboye ku buryo nta umbwira ngo ntabwo struggle, nta mbizi. Ese struggle ninde nta ubigufashamo struggle nimba nahuye ntabizi? nazo cyane. Ntago njye nigeze mpura n'ikibazo cy'amafaranga, ariko ikibazo cy'akazi cyabaye ikintu cya danger. Koko? Ntabwo Davis, urakeka amafaranga ko ibyo nahuye wari nayo urimo nabizi? Amafaranga ntabwo nigeze mpura n'ikibazo nayo, ahubwo njye icyo nahuye nacyo Ahubwo cya wowe ikintu n'ikibazo njye cy'iki? nabaye busy kubera akazi kenshi. Urabeshya. Uri kubyumva neza? Koko nta kibazo cy'amafaranga wagize, ahubwo avuga ngo wagize ikibazo cy'ibyo wari urimo, okay? Wibagirwa ko hari uwo wasize w'ingirakamaro binarenze icyo. Ariko Ese urakeka babe ko amakuru yose nayafite? Baby, naragusize, ariko nari nzi ko ndi bugaruka. So So igihe wari bugaruke cy'ibyumweru ariko wabanje ngo ibyumweru n'abandi ibyumweru 2, wibagiwe. ibyumweru 2, iminsi 14 ni iminsi iri mike cyane Ni cyane myinshi cyane. cyane kuba uri guspendinga time n'abandi atari Ibyumweru akazi 2 gusa. ntabwo ari ibintu bya danger, baby. So reka nawe uruhamo, reka ibyo bintu bantu Ese ibyo burya bintu ntabwo nari nzi ko ari uko mumeze. Nyoya Burya ubu umukobwa ukoresha muri video ugeraho ukanatereta ukisanzura bigeze aho. So, none se ibyo bije bite? Nawe bitekereza ukuntu bije nyine, urakeka ko amakuru yose nayafite? None se muri video nkoreshamo abahungu, ndirimbira abahungu? Ntabwo nakubwiye abahungu, ariko ibyo ukora byose binsanga aho ndi, buri kimwe cyose ukoze, buri mukobwa mugendanye, buri mukobwa muvuganye, ninsanga aho ndi, ibizi ibiti byose mba mbifite. So ugiye kumbwira ngo none se njye nkoresha abahungu? Njye nigeze nkubwira abahungu? Ese nta mukobwa wa mbere None se wamukoresheje? None se video zose maze gukora ntabwo zabaga zirimo abakobwa? Kuki Wakabimenye. utigeze uvuga Urakeka se gutya se? ndinjije bigeze aho nyine? Kuki se nabivuze? Ni uko nzi ibyo wari urimo, nawe bitekereza. Ibyo nari ndimo, noneho mbwira ibyo nari ndimo noneho. Mbikubwire se urabiyobewe? None se Ushaka ndi umwana? mbikohereze? Ndi umwana uri kuragira? Nyine ntabwo uri umwana, bimenye, urabizi ko ibyo wakoraga. Ibyo nari ndimo, uri mama, uri nde? Ah, utavuga gutyo. Uri umubyeyi, uri igiki bundi? Iyo Ngo utangiye ndi igiki? kumbwira, iyo utangiye kumbwira ngo ibyo bintu Davis. byawe. Davis, Davis, njye Aisha ndi igiki kuri wowe utansembura? Aisha, reka ibyo bintu bana. Utansembura. Ibyo bintu byihorere. Ushatse wagenda gake. Nyine ibyo bintu bireke, sibyo? Davis. Ibyo bintu bireke, sibyo? Davis, aka kanya ubonye ko nta kintu ndi cyo kuri wowe. Ibyo bintu byihorere. Ese Davis. ushaka nguhe détails zose noneho mbikubwira ubyumve? Ubu usigaye uca mu muhanda, uri umusore mwiza, byacitse, abakobwa barakureba. Davis D, mana we! Ariko Aisha, mbwira ahantu Abakobwa basigaye ahantu bakureba uri ugasara ahantu uri ukumva ko kumwe uri nande. Umva, mbabarira, umbwire ukabona ko uri umusitari urenze. Imodoka ugendamo y'amafaranga yanjye nikuriye ku Aisha, isoko Aisha, nkakugurira, Aisha, utashobora Aisha, Aisha, kuyigurira. Abanza umbwire ahantu uri kumwe Inzu nande. udashobora kwikodeshereza, ibyo ntabwo bikureba. Ndi iwanjye, ndi iwanjye. Uri iwawe se ninde muntu wakoherejemo ibyo bintu? Wasinze ibiki? Mpura nawe ntawanyohereje. Wanyweye cyangwa bimeze bite? Urabizi, ariko niyo naba nanyweye nshoboye kuzigurira, kuko nta cupa ryawe urangurira, okay? Ntabwo ushatse, ndi kumva noneho uri kurengera tu. Nta cupa ryanjye ndakugurira. Davis, ikibazo ndi kukubwira nonaha Mbwira icyo ari cyo, ariko ibintu Ni byo nkubwire kuvuga ngo icyo ari ntabwo cyo. Ibyo ndi ndakugurira, kukubwira nonaha ni naragusindishije ikibazo urasinda, gifite aka ibyo bintu kanya. bivemo. Ibyo bintu wikongera kubimbwira gutya. Iwanjye se unywa amazi? Man, Davis, jya wubaha umuntu. Ntacyo nanyweye. Kuba ndi kukubwira gutyo nuko mbabaye, ni ikibazo mfite, nta wantumye, nta n'umuntu turi kumwe hano, okay? Eh. Nyubahira icyo ndi cy'aka kanya. Nimba unibagiwe icyo nagufashije, nyubahe nk'umuntu twabanye. Ariko ntago nigeze nanagusuzugura, ntago nigeze ngusuzugura Urambwiye rwose. ngo Ahubwo wowe ndi ngo uri mama, kumva ngo ndi uri ibiki. kumva ndi Nta kumva nubwo hari nakurutira ibintu mama Se, wawe, ninde sinakurutira na muntu papa ninde wawe. muntu uri Ariko kukubwira? aka kanya aho uri ubu, Ninde muntu wakubwiye? Ninde muntu uri urabizi kukuroga mu ko ndi mutwe? mu Ninde bantu muntu uri ba mbere. kukududa Nta ibyo muntu bintu ndi mu mutwe? kumwe nawe. Ndababaye, ibyo ndi kukubwira. Uzi kubona umusore mukundanye, ukarinda basa n'ibyo umufashije, ukagera imodoka agendamo niyawe, ariko akanya ari gutereta ubundi bukobwa bukamwirukaho. Inzu abamo nimba nayizanamo abandi bakobwa niyo umukodeshereza. Ese tekereza ari nkawe, ese wakicara ugatuzara? Ibaza umukobwa umukodeshereza inzu akazayinjizamo abandi bahungu, iyi modoka umuguriye ukazabona ari kuyigendeshamo abandi basore. Ariko abandi basore no Byumva icyo kintu. Muri make urumva ndi guta agaciro kuba Noneho mbwiye ikintu cyiza. Noneho imodoka ifite imyanya ine, uragira ngo njye nyigendamo ndi njyenyine kugira ngo unezerwe, cyangwa njye nyigutwaramo wenyine? Ngomba no kuyigendamo kuko Nyine nijoro oya, kuyigutwaramo narayikwaka ko kuyigutwaramo niyanjye amafaranga nyine n'iki kuyigutwaramo kibaruyeho. nta kibazo Ntayo gihari. nakubarujeho. Umva, banza Kimwe n'uko unyumve. mfite Banza iyanjye, ntabwo unyumve ari iy'imbabazi. Aisha, Noneho banza yahurira unyumve, n'iyo banza yawe. unyumve, banza unyumve. Okay. Banza unyumve, nzanagura n'irenze iyo yawe, uve muri ibyo Ariko ngibyo. ntayirigurira. Umva. N'iri munsi y'iyo nturayigurira. Umva, Musore, banza banza unyumve. ukodeshe n'inzu ya Banza unyumve. 500. Banza unyumve, banza unyumve, banza unyumve. Ariko ibyo ngibyo bireke, ibyo ngibyo Davis, urimo aka ni ibiki? kanya uribagiwe. Wowe ibyo ngibyo banza ubivemo iyo. Mbive mu tudashobora Noneho se kubyibuka, mbive noneho mu se uragira usigaye ngo wumva uri umusitari nimba nyigu hejuru. Noneho okay. Mbese wazamutse Noneho njye urageza mu nyigutwaye bicu. njye noneho Guhanuka ni akanya gato. Noneho nyigutwayemo wenyine. Kumanuka Noneho ntabyo nyigutwayemo wenyine nkeneye. kugira ngo wishime. Ntabyo nkeneye. Ese Ukeneye urumva kujya uyigendamo wenyine? Noneho nta nubwo ushaka ko Really? nyicaranamo na bagenzi banjye? Abaye bagenzi bawe sileyi wirirwa So, uri uzengurukana kuvuga nazo. Uri kuvuga noneho Ubwo utangiye no bubebi wirirwa kuvuga uzengurukana noneho n'abahungu nabwo. baguteye kuba jealous. Yo, abahungu? Nigeze nkubwira ku bahungu? Umaze kuvuga ngo abasore ngo tujye twica. Nereka umukobwa Dubayi uri mu kazi. Urambwiye ngo umukobwa yagukoze iki? Ha, byagenze Ariko gute? Ndakubwira, ntabwo ndi umwana mu So, mutwe. uri kunsetsa cyane tu. Kandi Uri umenye ko kunsetsa cyane tu. Ntabwo Wowe nari nzi ko wishimye. umuntu nkawe ushobora Urumva kwactinga gutya. gushimishije? Ntabwo nari nzi ko umuntu nkawe Seriously? ushobora kwactinga gutya tu. Davis, ukeneye ko nkubwiza Ushobora ukuri kuba noneho? nk'abantu Niko ukeneye? b'abana b'abateenager bari Ukeneye aho ko nkubwira ngaho, seriously, bari ubone aho ko njye ngaho nari mu gihe cyo gukina nawe? Bayazwa n'ubuntu bw'ubusabusa. Oh, really? Ntabwo nari nzi ko ushobora orohamo tuvugane neza. Ntabwo Nta kindi kintu. nakoroha, uribeshyeye. Urumva Oh, wazamutse, Aisha, sibyo? Aisha, Wageze umva. ku rwego rushimishije, ntukinyeneye. None se umva, none se wari uzi ko ntazagera kuri uru Numara rwego? kumenya kwiyishyurira inzu, Umva, naraye kwishyurira, umva, no buretse, kugendera buretse. mu modoka wiguriye, Oya, Aisha, uzumve ko wageze Aisha, ku buretse, rundi buretse, buretse, rwego. Buretse gatoya, buretse gato. Utagomba no Buretse kunyizamuraho. gato. Hari kera, hari kera. Ubu ngubu ibyo Hari bintu ntabwo kera kandi umva, nkigukodeshereza. Hari kera, ibyo bintu ntabwo ushobora kubimbwira kano kanya. Kandi ndikubwira, ntushobora Unyumve neza. kwikodeshereza Unyumve imodoka neza. ugendamo, ntushoboye Buretse gato. kuyigurira, Buretse gato nkubwire. ntiwanayikodesha. Ntawanga ijana Mujye riza mu mwemera ntawanga icyiciro ijana riza murimo. murinde, ariko Mujye njyewe mwemera nyine icyiciro buretse gato murimo. mbanze nkubwire. Buretse gato mbanze nkubwire, ntawanga ijana riza murinde, ariko iyo nzu uri kuvuga ngo uri gukodesha, noneho ngewe kugira ngo noneho ubyemere neza, kugira ngo umenye Davis uwo ari we aka kanya, uri kubyumva neza? Mhm. Iyo nzu price urayizi, amafaranga tuyishyura. Shaka indi nkayo noneho niyo uyindekere. Ahubwo byaba byiza. Ndishyura iyo ubamo, umva, Wasoje? Ndagushyiramo Wasoje? na bashiki bawe bose ngushyiramo. Buretse gato, ndagushyiramo na bashiki bawe bose, ngushyiramo na basaza bawe, nyishyure. Wasoje? Noneho nishyure n'iyo ndimo. Nimba uri kuvuga Wasoje? si 500,000 wishyura, si ibihumbi 100 Wasoje? Umva, si 500,000 wishyura, ndafata iyo ngiyo y'500,000 nishyura. Ntabwo amafaranga nishyura inzu ubamo. Njyewe ndishyura iyo ngiyo mbamo, nishyure n'iyo. Umva, shaka noneho n'indi imeze Iyo nkayo. uba ubishoboye, Umva noneho, wari umva, kuba umva, warayiyishyuriye. umva, buretse gato nkubwire. Wumva uri ku Noneho rwego rwo umva, hejuru, umva, ibaze nyine umva, buretse gato ndacyakwishyurira nkubwire. inzu utaha, Shaka indi imeze mukarara nkayo, shaka indi imeze ukinjiza nkayo. abandi bakobwa umunsi ku wundi, Umva. babona ko inzu urimo ari nziza, ufite icyo cyubahiro. Ariko Umva, ibaze noneho umva nayishyuye, nyine, niba ubishoboye shaka, utayishyuriye. Shaka indi imeze nkayo, shaka indi imeze nkayo. Si miliyoni ku kwezi, genda yishyura. Ntabwo ngiye ubufasha bwawe, kuko Si iyo miliyoni ku kwezi. Iyo uba wishoboye, ntabwo nari Noneho kuba kugira ngo narayishyuye. umenye ko Davis muri Niba ataka kugira ngo umenye ko ayishake. Davis Niba muri ataka kuvugana ayishake uyishyure. Oya, buretse, kugira ngo umenye ko Davis muri kuvugana kano kanya atandukanye n'uwuzi wowe. Cyane, ntabwo Uri uri kuri urwo kunkoroga rwego. mu bwonko, uri kunsaza. Ntabwo uri kuri urwo Noneho buretse, rwego, buretse gato ntabwo nkubwire, uriho, buretse ntabwo gato nkubwire. uriho. Noneho tugeze mu gihe cyo kubwizanya ukuri, kugira ngo umenye ko Davis tuzi Ntabwo wari uzi, wari uriho, uzi, uri wari uzi, kwirushya. wari uzi ushobora kubwira ibyo ushaka Kuri njye byose, uracyari wa ukamunya ku wundi, mutwe. wa wundi nasanze. Uracyari Niyo wa wundi se? nagushyira Wa mu wundi ubu bicu. ngubu Kukumanura ni akanya gato. Umva, nta hantu na hato wowe ushobora kunjyana, nta hantu na hato wowe ushobora kujya kuri iyi si ntashobora kwijyana. Really? Nta hantu na hato ushobora kunjya, ushobora kuvuga ngo uragiye kuri iyi si Seriously? ntashobora kwijyana. Buretse gato nkubwire, buretse gato nkubwire. Hahandi. Iriya nzu, shaka indi Abo imeze nkayo. bakobwa Sishyurwa babwirwa ibihumbi bafite aho magana bicaza atanu mu modoka. Shaka indi imeze nkayo, nzishyura ari ebyiri we, kugira ngo noneho umenye ko ibyo bintu uri kuvuga ari amafuti. Ese ko wapanitse ra? Noneho ushake niyo modoka uri kuvuga, nushaka uzuyifate. Ikibazo ntiwayitanga. Nushaka noneho uzuyifate. Ah, None se bisa noneho wari uzi ko umuntu uri gufasha ari Akanya uri kuyigendamo. Umuntu Byemere, ntabwo ndi wishoboye. kuyigenda, ndi kuyigendamo se? Byemere, uri kuyigenda. Niba wishoboye, wari kuba yaraguze iyawe ku yawe. Noneho reka Nanjye nze nkubwire. Noneho nari kuba Uribeshya. naraguze iyanjye, sibyo? Nari kuba n'inzu naraguze wubamo, iyanjye, kuba ngiye kuyongeraho indi ya kabiri. nyikodesha, Noneho kuba ngiye kuyongeraho nyikodesha, indi ya ari kabiri. kuyishyurira Noneho niba kugira ngo wishoboye. niyo nta niyo nzagusubiza, noneho kugira ngo ubimenye, niyo ntayo nzagusubiza, noneho uzajye kundega. Uzandega he? Ese wiyibagiwe ariko? Uzandega he wowe? Izina Davis D ryamamaye kubera njyewe n'umuziki. Ryamamaye Urumva se? aho Wasanze ugeze, ntamamaye, wa mushenzi we. Ntabwo bari None se bakuzi. wasanze Ntabwo bari bakuzi, ariko jya wemera icyiciro urimo. Icyiciro ndimo, wewe, icyiciro ndimo ni icya kane. Wowe uri mu cya gatatu cyangwa icya kabiri, njye ndi mu cya Ndakeka nimba kane. utari mu cya kabiri, okay. None se mbaye ndi mu cya mbere, nabagufasha, musore mwiza? None se reka nkubaze ikindi kintu kimwe. Mbese urumva Noneho wageze reka iyo noneho ugera. Mubaze ikindi kintu kimwe. Wageze iyo ugera. Izina Aisha, izina na Davis bihurira Bihurira he? Weho izina ufite n'iryo mfite bihurira he? Ubundi reka mbanze nkubaze icyo kintu kimwe. Mbikubwire neza ubyumve. Uteze ugutwi? Njye neza cyane. Izina Aisha riri gufasha Davis D, uri kubyumva? Mhm. Icyo nicyo rivuze. Izina Aisha riri gufasha Davis. Noneho reka nkubwire noneho ikindi kintu utari uzi. Kuzamuka mu muziki. Izina Davis D, Ngo izina manager Davis D, wuhe? izina Wuhe? Davis ubu ngubu rifite amafaranga Yakugejeje. yakwifasha, rifite n'abandi Kuko bantu bari ntacyo ku urimariye, ruhande, ndacyagufasha. rifite n'abandi bantu bafite amafaranga arenze ayawe. Yo. Uri kubyumva neza? Ariko ntacyo bakumariye. Ntacyo bamariye se? None Ntacyo. kuki ba mu nzu nishyura se? Kugikorerwa None umuziki se se nishyuye? None se reka nze nkubaze, reka nze nkubaze. Studio mba nayishyuye, director mba namwishyuye. Ni ubuhe buryo rero wishoboyemo? Uvuga ngo studio uba wayishyuye, uvuga ibindi bintu. Director ntabwo uzi uburyo twahuye. Director uramuzi? Uburyo mwahuye ntabwo Umva, bindeba. Director tumaranye Ariko muhura menya director ko tumaranye ibigiye imyaka gukorwa 6. ndabyishyura, Tumaranye niyo yaba ari imyaka 10. 6, nta Niyo yaba iyo ari myaka 10. Iyo myaka yose nta Aha, n'imyaka ariko nta ntaho wari wakageze. Nta n'imyaka 3 mwishyuyemo. Mwishyuye iki so? Imyaka 3 reka None se tumaranye ubu ngubu ibiri. nkubajije Urabyibuka? agaciro k'izina ryanjye mbere y'uko mpura nawe, wakagura wowe? Usibye ko nta nubwo kagera aho nkugejeje, sibyo? Aho ungejeje se ni Izina hehe ufite wowe? aka kanya Aho ungejeje ntabwo ari ntigejeje ni nk'iryo hehe wowe? wahoranye. Umva. Davis. Aisha, Aisha, orohamo tuve muri ubu Mbabarira. bugoryi. Oya, ni wowe ufite bwinshi, ni wowe ufite Umva, bwinshi. Genda Aisha, gake. Aisha, Gabanya. Gabanya. Umva, gabanya ubwo bugoryi bwawe. Byoroshye kuko wemere. Gabanya, nimba wanafushye ibyo bintu tubirangize. Sinkubeshya, Umva, ahubwo nimba niwe wakabaye ugabanya ubugoryi bwinshi ufite. Ati gute? Ati gute? Burya umuntu iyo atazi iyo ava ntamenye iyo ajya. Aka kanya uri kubona ibiguruka ukagurukana nabyo. Sha, rwose uransekeje cyane rwose. Utazi yava ntamenye iyo ajya. Aho wansanze se, wasanze ntari Umukobwa wasanze ntazi aho njya? Yagusajije, wamusizeyo, wamusizeyo. Ubu se ari mu biki? Wasanze Wamusizeyo. ntazi aho Ese njya wowe? yakumariye iki? Wasanze ntazi aho njya wowe? Ubu washyushye, yagukoreye umuti, ntabwo utagize. Reka nze nkubaze. Washyushye, Reka nze wagiye mu nkubaze bicu. ubundi. Reka noneho nkubwize Ubu ukuri. se muri kumwe? Noneho reka nkubwize ukuri. Umukobwa uri kuvuga, ubundi uzi uwo ari we? Si na ngombwa kumumenya ko ntacyo amariye. Ubundi uzi uwo ari we? Si Nta na ngombwa. Iyo gahunda nta niyo nari mfite muri njyewe, nta niyo nari mfite muri njyewe. Umuntu You know? ibintu nari mfite muri gahunda yari wowe gutya ku murongo. Really? So noneho wowe Gahunda utangiye zawe ufiteho ni iyihe? utangiye Yo gukomeza spending amafaranga ku muntu uri kujya mu bandi bakobwa? Ego, nkuspendinga y'inoti nawe zijyana ku bandi. None se ariko njye uri kuncanga cyane. Noneho wowe waramfashe mba umunyururu wawe, ku buryo umukobwa wese ngomba kuvugana nawe ngomba kuza nkakubwira ngo: "Babe, navuganye na runaka, kugira ngo mbabarira." Ibyo bintu ni ibiki ubundi se? Kuki abandi bakobwa bose utigeze wakutinga gutya? Aha wakabimenye si ndetse nabikubajije by'uko buri mukobwa wese muvuganye None uzi se uyu nguyu ukabimbwira. yagutwaye iki? Ikibazo ni icyo mwakoranye muri Dubayi, kuko se Uyu mukobwa nguyu mbere nuko wamukoranyije wewe muri rero video nuko wewe wabonye ko ntabwo yafungura nuko wabonye z'ibirenge. ko urwego ashobora kungezaho noneho rutandukanye n'urwo wowe uri kuvuga. Really? Umukobwa yagutingisha muri video Uzarinde se? Nirwo rwego arimo. Uzarinde se? Ibaze urwo rwego ariko. Nyine se Rwibaze uzarinde? nawe. Njyewe reka mbanze Rwibaze. nkubaze ubundi. Rwibaze Uzarinde? urwo rwego. Uzarinde? Ibaze urwo Nyine rwego we reka ariho mbanze rwo nkubaze. gushyirwa muri video. None se Ibaze yakubereye manager, umuntu nawe wabereye manager kugira umwishyure ajye muri video yawe. Ibaze urwo rwego. Ese ubundi uzi Nibwo nara kuri cheap. Ntabwo nigeze mwishyura. Noneho reka mbanze nanabikubwire. Ibyo se nabikubajije? Noneho ubanza umenye uwo ari we. Sinigeze mbaza ko Uriya wamwishyuriye mukobwa, uriya cyangwa mukobwa, wagiriyemo uriya mukobwa ubuntu. Revo ariho Aha, atandukanye détails ntabwo nawe. nzikeneye, ntabwo Revo nzikeneye. ariho Zigumane, niwo uzi icyo Nyine yakumariye. Nyine reka mbanze nkubwire, reka Ntabwo mbanze nakubajije nyine icyo yagukoreye. Sunsabye kukubwiza uwo ari we ukuri. Reka Ntabwo mbanze mbikeneye. nkubwire uwo ari we. Uriya mukobwa Okay, fine. atandukanye Ntabwo. nawe, banza ubyumve Ni neza. ubuhe Revo buryo tudahuyemo Revo rero? ariho itandukanye n'iyawe. Iyihe? Amafaranga akorera atandukanye n'ayawe. Noneho reka mbikubwire, noneho reka mbe straight away, mpite mbikubwira direct. Noneho nicyo cyagukuruye, gahunda ufite niyo kuzaza ujya ku bakobwa bafite inote nyinshi kugira bakuzamure. Aisha, ugejeje ahantu ntakagombye kugera tu. Nawe urabyemera ko nakugejeje aho utakabaye warageze. Weho oya, ugejeje mu byo turi kuvugana kano kanya, ugejeje ahantu ntakagombye kugeza ndi kuvugana nawe kugira gutya. ngo amafaranga afite nta naho mwahurira, so bivuze ko ukurikira abakobwa bitewe n'inote bafite kugira ubone aho uzamukira. Ikintu nshatse kukubwira ni iki. Ikintu nshatse kukubwira ni uko ugomba kubaha umuntu, ntabwo ugomba gusuzugura umuntu wese kuko ubona yakoze akazi. Wenda kujya muri Njye video ntabwo ari nakubajije, ntabwo igisebo. washatse kumbwira kandi ukuri kose Kujya nkufite. muri video ntabwo ari igisebo, ahubwo wowe Washatse kumundutira, ese wandusha wowe iki? vuga ikibazo ufite kuri uriya mukobwa icyo ari cyo. Ikibazo ufite ntanacyumvishije neza. Ni ikihe? Wowe ikibazo ufite ntabwo nigeze nkibona ku bandi bakobwa bose nakoresheje muri video. Ikindi kandi nyine ikibazo Wewe nicyo nuko ubona. mwakoze, ibyo mwakoranye Ibyo nibyo mfite nakoranye ikibazo. nawe se hari kamera, hari record, hari iki? Wowe nyereka iki evidence ubundi ijye byerekana. Ndazifite. Iri hehe se? Yinyereke nyine. Fine, ndabiguha nubishaka, ndabiguha, we tegereza. Hari ikindi se? We ni Ko numva wabaye weho ibintu urimo winsaza mu bwonko, mbabarira udatuma mpinduka nkasara noneho bya nyabyo nkavuga ukuri. Ukavuga ukwe kuri se. Urakoze, None se mu byo uvuga byose, wavuze iby'imodoka, wavuze iby'inzu, wavuze iby'ibiki, nakubwiye ngo ibyo bintu byose aka kanya nabyishyura, ntacyo waza unkangisha muri aka kanya. Udatuma nguhugurika hagati yanjye nawe, umenye ukuri kuri. So aka kanya rero ngezeho Tudashyira nkeneye ukuri hanze, aka hagati kanya yanjye rero nawe. ngezeho nshaka n'amafaranga arenze ayo ufite wowe. Noneho ubyumve neza kugira ngo ubimenye neza. Uwo mukobwa nta n'icyo umukurikiyeho. Uri kubyumva neza? Nta kintu nkurikiye kuri uriya mukobwa. Nari mfite amahoro, numvaga ko ari we uhari, ariko nimba utangiye kunzanaho ibintu nk'ibyo ngibyo biri bullshit, ntabwo njyewe ntabwo wapfa kunyurira gutyo gusa. Really? Ntabwo ushobora kumbwira ibintu byose wishakiye tu kugira ngo njyewe unceceke ngo ni amafaranga se ni Davis. Amafaranga aka kanya ndi kuyamakinga. Yeah, ari kuyamakinga ko ni njye yavuyeho Njye ndi nyine, kuyamakinga. ntako nagize. Ikindi, nimba wowe uri So, kuvuga ngo wowe uri kumfasha kugira ngo ngere kuri aya Fine, mafaranga, ibyo narivuyeho hari aho kuko nagufashije wansanze, hari aho ntabwo wasanze ari maze bikeya, kugera, wasanze bigumane, maze kujya, bigumane, ariko nyuma wasanze urabona maze ukuri gukorera guhari. amafaranga arenga miliyoni 10. Noneho kugira ngo mbikubwire neza, wasanze maze gukorera amafaranga arenga miliyoni 10, 15, 20. Uragiye kuri umuntu uri hejuru Nubwo cyane ntari kuko nyafite, nakwemeza nubwo se. ntari nyafite muri cash, ariko ayo mafaranga ugiye mu mibare wayasangamo. Uri kubyumva neza? Ah, Davis. Ntabwo wasanze Davis ari umuntu ukorera 50,000 zo kunyumva Yo. neza cyane. Aho hantu tuze kumvika, iyo point tuze Icyo kuyumvikanaho cyizere neza. burya nicyo wari wifitiye cyane. So icyo rero ugize ako kanya gatoya, iyo moment tumaranye, ntabwo ushobora kuyibyimbisha imyaka 2, imyaka 2, imyaka 2 muri career yanjye. Njye maze gukora muri career yanjye maze gukora imyaka 6, imyaka 4 wari uri he? Davis, uzi n'ikindi? Ntabwo ndi mu gukina njye nawe. Ukuri guhari ni uko umenya ukuri, ni uku videwo wibwira ko igiye kujya hanze ntizigera ijya hanze, njye nawe ikibazo dufitanye kitarakemuka. Buri kimwe None se cyose cyitwa ngo nakoze. Ikibazo mfitanye nawe ubundi ni ikihe? Kugarutse no kuri point ya nyayo, ubundi ibi bintu Nakubwije ukuri ko byose video itazigera ubundi ibi ijya bintu byose hanze. uri kuvuga bigeze hehe? Ubundi ikibazo njye mfitanye, umva, nagiye hariya nta Tumaze kunyibwira nagiye ko nta gukora kintu video nakubwiye, nta kibazo amafaranga mfitanye nawe. yasohowe, Ikibazo bisindiraho. tukigiranye ngarutse, ikibazo tukigiranye, video imaze kurangira, ikibazo ubundi Nyine kiri iyo he? video niyo mvuga, video spendinzeho mu zanjye, ugiye aho uri kumbwira ngo ntacyo nakumariye. Niyo mpamvu utagomba gusohoka kandi ari njye uyifiteho uruhare hagati yanjye nawe mpaka None se bikemuke. wowe warayifirimye? Ubundi reka mbanze nkubaze ikintu kimwe, wowe Kandi hazajyaho ni nayo izamuye ibyo wowe byose kuri hejuru kuri y'uwo director hazajyaho ngo umva, Aisha uhaye director. agaciro kurusha. Ariko noneho Amafaranga yanjye urasekeje cyane rwose. Naguspendinzeho. None kuri video hazajyaho Aisha director, eh? Ah, nta nubwo ushobora gutekereza Kuri amafaranga naguspendinzeho kuri nyine iyo kuri video. Video hazajyaho Aisha director. Ibyo si na Nibyo ngombwa. ushatse kuvuga. Ukuri guhari ni uko buri faranga ryose risohotse riba ryanditse. Riba ryanditse. Aho Uri rijyanye comptable. Isaha yanjye basohoka n'ayawe. Uri comptable nyine, ufite Kandi ahantu byanditse. Ayanjye cyane rwose. Iyo usohora ibyawe nyine ugira aho wandika kugira ngo Ariko menya ko umuntu wa uri muntu gufasha ufashe nawe umenye aka kanya ejo afite erega ni amafaranga. umuntu ni mugari Umuntu ndabivuga. wafashije aka kanya afite amafaranga. Aha, icyo rero nicyo cyakukwereka ko nimba umaze kuyagira, buri kintu cyose naguspendinzeho uko nacyanditse ugomba kukingarurira. Ugomba Guhera ku giceri cy'atanu kuzamura kugeza ayo naguhaye None se Aisha, yose. warangurije ubundi? Muri make warangurije. Nabikubwiye ko nanjye nta nubwo ariko nagutwereraga kugira ujye kujya muri abo bakobwa, ntabwo nagutwereraga ariko. None se wanshakagaho iki? Icyo wanshakagaho warakiguze. Umwana naramuguhaye nanjye ariko. Ngo iki? Aka kanya nabyo uzi. Ngo iki? Icyo nagushakaga ariko havuyemo umwana. Sasa hari ikiguzi kindi se unsaba? Aisha, utangiye ibiki? Nibyo nyine wumvishe. Ngo iki? Wabyumvishe. Umva, tuvugane neza, tuvugane neza. Njye nawe ntacyo tuvugana ariko. Ibintu Icyo byo navuze ibintu byo wacyumvishe. kuzamuka, ibintu byo kuguruka, ibyo Nta bintu. kintu njye nawe tuvugana. Umva. Wacyumvishe icyo nshatse Ibintu kuvuga. byo kuzamuka, ibintu byo kuguruka, tube tubivuyemo. Banza unyumve neza, iki kibazo kiri sérieux. Wumva iki? None urumva ubaye sérieux se? Ibyo bintu ntabwo twigeze tubivugana. Ubaye seriously? Ibyo Noneho Umva Aisha, aka kanya tureke kwiteza abantu. Mu buhe buryo se bw'uko umaze kumenya ko ngutwitiye umwana? Aka kanya ndagufite, nawe wanshikira ngo njye icyo nagushakagaho naho wancikira aka kanya. Umva Aisha. Nyumva neza, ibi bintu nawe byakugeraho, byakwicira izina. Ry'iki ko umugore ari uwubyara? Wansabaga ibimenyetso, noneho ndabikweretse, sibyo? Kandi nanabigaragaza icyo hagati yanjye nawe twari duhurijeho, kandi nimba ngaragaza ko amafaranga yose Umva, buretse gato noneho. Aho ugeze aho ngaho byahita bikwereka ko noneho uri cheap, wanamanuka n'izina rigapfa. Orohamo. Kandi unabyemera. Oroha. Cyane. Oroha, oroha babe. Oroha, orohamo gakeya. Warushatse kwigaragaza ko hari icyo nagukurikiyeho, noneho aka kanya biremezwa yuko Numva, ntago ndi kwigaragaza. Biremezwa yuko noneho aka kanya njye Buretse nawe gato, buretse gato. Relationship. Buretse gatoya, ntago ndi Havuyemo umwana, ese n'abantu barabihakana? Umva, ntago ndi kwigaragaza, ntago ndi kwigaragaza, banza unyumve neza. Noneho ari kwigaragambya. Ariko se uri kuvuga ayo magambo yose ubundi, noneho ko numva wamfashe nk'akantu uri kubwira ibyo ushaka byose? Nta kantu. Wabanje ukanyumva neza. Aha ngaho mbwira umusore. Wabanje ukanyumva neza ubundi, ibyo bintu byawe ni ibiki? Njye ndi kukubwira ngo ibyo bintu, imyaka tumaranye imyaka 2, ibyo bintu twabivuganye inshuro nyinshi. Ibyo bintu nawe urabinyemerera ku bw'akazi ukora. Mbabarira, utaza gutuma ubugoryi bwawe, ubugoryi butoya cyane budatuma Ahubwo wakitinga nk'iki ndakeka ari wowe noneho budatuma bufite. wakitinga nk'umusazi. Ndakeka ari wowe bufite bwinshi. Noneho aka kanya wansabye proof, niyo mfite. Noneho hari aho bicikira. Ikindi kandi utanibagirwaho gato. Umva, mbabari, umva. Genda Umva. gake, Umva. genda gake. Nyine. Nkubwire. Umva. Nawe Umva. udasoza. Ariko umva ise we. Urabyemera? Wabanza unyumve, banza Shyira mu unyumve. mutwe wawe yuko Umva. buri kimwe Banza cyose unyumve. byitwa ngo Banza unyumve we. wavuze, Banza unyumve, banza uceceke. buri Banza. kimwe byitwa ngo wavuze, Ariko umva Aisha, record ceceka. nayifashe. Ceceka gato. Nta Ceceka. kintu tuvugana njye nawe, nta mwanya nyigufitiye aka kanya. Ceceka gatoya, banza Sibyo? banza nkumve. Tubanyihenuye ngo nta kintu nakumariye. Reka Niki twumve. nagaragaza yuko njye nawe nagukurikiyeho iki? Umva. So, aka Umva. kanya Umva. ibimenyetso byose Wabanza ndabifite. ukanyumva, wabanza Record ukanyumva. nayifashe. Nta kintu nakumvaho, nta na Ariko kimwe. se ibyo bintu, noneho ibyo Ubu bintu ndagufite ibyo noneho. bintu noneho utangiye bya Sibyo? record ni ibiki? Ibyo Wikicisha bintu bugufi, wari wizamu. Umva. Ahubwo bye. Umva. Reka Umva. nkureke. Umva, buretse gato, umva, buretse Byari gato, byiza. buretse gato, buretse Ntacyo gato. mvugana nawe. Buretse gato, ibyo bintu by'abana ntabyo mfite. Nta kintu Nta mvugana mwana nawe. mfite muri gahunda y'ibyo bintu. Yes. Nta Noneho icyo ni cyo mwana kimenyetso mwana uri muri cya gahunda. mbere. Umva, iyo Nta ni kintu mvugana nawe, please. Umva, umva. Go. Umva, reka turebe ukuntu, umva. Umva, banza unyumve noneho, banza unyumve. Go. Sibyo? Please, go, go. Nyine banza unyumve. Ibyo bintu kuki wabihereranye? Ntabwo mbishaka kumva. Wabyihereranye ntubimbwire. Ntabwo Kuki wihereranye ibyo bintu ntubimbwire? Niyo record ndabizi. Ntuyisabye. Iyo record nayo Ntuyisabye. ntacyo wayimaza, ntacyo wa Please, go away. Umva, buretse Go gatoya. away. Tubanze tuvugane neza. Please. Dutuje, n'ejo tubonane, sibyo? I can't. N'ejo tubonane. No. Weho ibyo bintu ko twabivuganye inshuro nyinshi, nta bana. Please. Nta bintu, ibyo Can you go? bintu narabikubujije, ibyo bintu Please. narabikubujije. I beg you, can you go? Nimba warabiretse, ubyimenyere. Hey Davis, go away from me. Ubyimenyere. Okay. Ibyo bintu ntuzigere ubinzanaho. Tureke kwiteza abantu. Urabizi nta Bumuntu mwanya mukuru, nifitanye nawe bumuntu gusa kuri mukuru, wowe. bumuntu mukuru, ufite Maze imyaka kubona ko umaze 4 hejuru kwigira y'iyo mfite. cheap cyane. Ufite Cyane. ufite imyaka 4 hejuru y'iyo mfite. Baby, wikizamura, mbabarira. Nyine Bugiye, njyewe ntabwo ndi bugiye. kwizamura, ntabwo Genda ndi n'ibitekerezo aho kwizamura, uzabimenya. ntabwo ndi kwizamura. Ndi kukubwira ngo ufite imyaka Nakubwira ngo ibimenyetso byose ndabifite, wisubire ufite inyuma. imyaka 4 hejuru y'iyo mfite. Ceceka, ceceka. Ibyo bintu bishyire ku ruhande nimba na Urabizi, Davis. Umva, mbabarira, tureke kwiteza abantu. Ukuri kose urakubona hanze. Tureke kwiteza abantu. Ejo, n'ejo, mbwira, ejo urahari se? Ukuri kose urakubona hanze. Nimba udashaka njye nawe hagati ko tubirangiza. Nyine noneho okay, tugeze kuri sujet yo kubirangiza, nta kibazo, njye nawe tubirangize. Ukeneye rero tubirangize ute? Njye nawe tubirangize, njye nawe. Fine. Mbabarira Ndaje duhure. mbikwereke ko byose Umva, noneho njye nawe mbishoboye. Njye nawe mbabarira duhure. Umva, noneho ndi kumva ibyo uri kuvuga Nta byose. kintu nyivugana nawe. Noneho Namaze ibyo uri gufata kuvuga umwanzuro byose w'uburyo ngomba kubirangiza. Ibyo uri kuvuga byose aka kanya ndi kubyumva. Davis, wikigira cheap, rekera, nta kintu nyivugana nawe. Umva, nyumva neza. Noneho utangiye kuvuga izindi projet ntari mfite muri gahunda yanjye. Utangiye kumba nyine, utangiye nyine. Weho ibintu twavuganye ntabwo ari ibyo ngibyo, ntabwo ari ibyo ngibyo. Umuntu mukuru nkawe ntabwo wakabaye wakitinga muri ibyo bintu bimeze gutyo, utangira kuntega ibintu by'inda, utangira kuntega ibintu by'abana. Ibyo bintu mbabarira, mbabarira aka kanya ahantu ndi, mbabarira ibyo bintu biceceke. Ikibazo cyose dufitanye, nimba hari n'ibyo, nimba ufite n'izo evidence z'ibyo ngomba kukwishyura, umbabarire, umbabarire mu buryo bwose bushoboka. Na management yanjye ibyo bintu Umva, mbabarira, mbabarira, ndabyishyura. Umugabo babyara ari umwe, byarancanze pe. Mbabarira, ndabyishyura, ndabyishyura Aisha, mbabarira pe, mbabarira. Nta muhanzi ujya upfa kujya mu by'abana pe. Yemera umwana ari uko abonye akuze, nyina yaramuruhanye. Nyine Baby, nyine nyine ibyo bintu ubundi reka mbanze nkubaze. Ngiye kugukupa, wamfasha ko Mbabarira. ndakeneye kuvugana nawe. Hashize igihe kingana gute Nimba ufite ushaka ko ibyo bintu? tubirangiza. Mba hashize, noneho reka tuvugane Noneho neza. numva wapanitse. Uku ni ukuri mfite kandi ngomba guhagararaho. Nicyo kimenyetso wansabaga, proof, okay? Aisha, noneho reka tuvugane neza nk'abantu bamaranye igihe babana. Oya, ntacyo nyivugana nawe, please. Sibyo? Can you go? Ibyo bintu ubimaranye igihe kingana Ngiye kugukupa. Ibyo bintu ubimaranye igihe kingana gute? Ibyo si ngombwa. Nukenera kubimenya hagati yanjye nawe, tubanze dusoze iby'inote zanjye Kuki nagusipendinzeho. utabimbwiye? Kuki utigeze umbwira ibyo bintu? Ndikubwira iki? Sumbajije ngo ikimenyetso kigaragaza ko njye nawe hari icyo nagutanzeho. Inyandiko irahari, no kuba nkutwitiye birahari. So go away from me, mbanze mbirangize nkwereke ko njye nawe tudakina. Umva, umva Aisha, mbabarira, mbabarira, ejo tubonane, mbabarira Aisha, mbabarire. No, go. Aisha. Go Umva. away. Aisha.